Yewe, ntabeshye, noneho ninateka umutwe, Mana yanjye, noneho witeka umutwe muri Kigali ni ikibazo gikomeye cyane, ni ibibazo. Ariko ubu se nta muvandimwe, nta nshuti, nta kandi kazi, no ku izamu banyirukanye, umwana ngiye kubara imibare. Aba bakobwa dukundana rero bose ngiye guhera ku murongo mbasiba, mbaboroka, nimba ndi bubigenze gute. Ariko tekereza ko umushinga niko uzi ngiye kugira gute, gukora amatelefone muri izi telefone ebyiri zingahe mfite. Imwe ngiye kuyipfundura, nimara kuyipfundura ubundi mwereke mwana. Noneho muri amatelefone bazaza baza gukoresha hano telefone banyishyure. Ahubwo reka nze mbanze nitoze, ariko nzajya nzifungura kugira ngo mbe muri kuba i Kigali ndareba ni amanyanga. Ariko Mana yanjye, iyi si ya Kigali kugira ngo tuzayibemo uzabona ko hari igihe ubuzima bugucanga, ukabura ababyeyi, nawe ubwawe ukibura, nuza ukamubura. Ariko ntacyo, reka nzigiye gutekinika. Mana yanjye, nk'ubu imyaka ngiye kumara inaha muri Kigali, abantu bazajya bagira ngo naragafasha bari mu cyaro, ngo ubu ngubu, ubu rwose yaragiye arakira, ntiyatwita habe n'amayinite ya senkani. Mbura aho ndyama, bijya bimeze gute, ibintu byaragoranye. Yewe, zino nari nanazishyizemo hasi. Ku Mana yanjye, ambona ubwo ngubwo uyu munsi, kubera uwo munsi mwabibonye nafashe apande, kandi ubu mu rugo baba bazi ngo n'abakobwa disi babona bose itinga amafoto ameze neza, ngo umuhungu yaragafashe, ngo nta wundi mukire dufite muri karitsiye niwe. Nkora shoot, za shoot za buri munsi, shootinga ngo ndi boss, ngo naragafashe, ngo nageze i Kigali ndakira, ngo ndatengamara. Kumbe buri cyonjya mu nda harabaye zeru. Abasore ngo turiyemera koko, Mana yanjye, tubayeho nabi. Ariko Mana yanjye, iyi Kigali ibeshya abakobwa ubu bazi ngo narakize, ngo naragafashe, nageze iyonjye. Ewe sha, ntacyo, ariko bizagenda bigaragara, bizagaragara. Ariko kamindure ubuzima, nishakire ukuntu nategeka ibiceri bikaza guteka imitwe mu matelefone. Ngiye kwiga gukanika.